Yes, good evening, everybody. This is Sundown Show, and we are back with Bogalech Tafari in another episode Yes, I. called Rastafari Fine, Inzira Indra Yubuzima. Yubuzima. So, Bogalech, how are you doing? Yeah, we are doing well. We give thanks to the Most High, Jah Okay. Rastafari. We're You were okay. We're telling me healthy. about the comment I've been commenting. What was about that? The commentary that I was following a documentary Mm, by one journalist from Tanzania on a YouTube channel, mm, and he has been talking about Ibrahim Traore. mm, Ibrahim Traore is now building a mausoleum for a honor to the mm. African heroes, Who fought for who independence of fought for Africa? independence of Africa. Mm, But in his idea, he said that I think when he finished to build this mausoleum, mm, the first leaders who will be present there as the first heroes of Africa, he mm. tried to mention. He began with Kwame Nkrumah, and then he came to Patrice Lumumba, and he thought that the third one will be Julius Nyerere from Tanzania. He came to Gaddafi, he came to Magufuli, something Mm. like this, five. Yeah. But I wonder that they don't know about Haile Selassie. The one who fought Ethiopia. Ethiopia and all of Africa. Ethiopia has never been colonized. Colonized. They fought about Ethiopia was the member of League of Nations before the World War II. It was called the League of Nations. After World War II, it was changed and called the United Nations, UN. Yes. Ethiopia was the member of League of Nations, only African nation which was the member there. It was Ethiopia. Why? Because it was independent. Yes, you cannot be there the member while you are not independent. And Ethiopia was the voice of African independence and the world at large. Yes. Because Haile Selassie, and Haile Selassie was the representative of Ethiopia in the League of Nations. And Haile Selassie, because he is the King of Kings, and we know that he holds the kingdom of God. The information that on the other side, they don't know that. But why? You can ask yourself, why even white people, we are thinking themselves to say that, why this man is talking about independence of the world, not of Africa, at least. Not only at the least neighbors Africa, because of for Ethiopia, because himself was independent. So when he talk about independence, let him talk about Africa. But he speaks about the whole world. Why? Even white people are challenged about that. Okay. So Haile Selassie was the greatest man. Organization of African Unity, OAU, was launched on 25th of May 1963, and so far the headquarters is in Addis Ababa, Ethiopia. Even the headquarters of United Nations in the level of Africa, it is still in Addis Ababa, Ethiopia. The honor of Haile Selassie for what he has done. I said on the comment that let him go and read the speech of John Kennedy, the president of America, who was shot dead 50 days after receiving Haile Selassie in the United Nations. I mean, in the United States of America. Why he was shot dead? Because he spoke the remarks of accomplishment of Haile Selassie, what he has done in Africa. He said that within a short distance of 10 years, we have seen one of the most extraordinary revolution in history. Which led to the independence. And that was the United States president speaking. And he said that was led to the independence of 29 states of Africa, which had 150 million people. Haile Selassie helped them to be free. So even that Ghana, which he say about Kwame Nkrumah, Ghana, Congo, Patrice Lumumba, Thomas Sankara, Burkina Faso, we don't reject their struggles. We accept them. We respect and we honor their struggles. But who is the real father of Africa according to the truth? And according to the history. Who is the real father of Africa? Themselves, they know. Those who is mentioning Kwame Nkrumah, Julius, they know their father. Nelson Mandela. What did Nelson Mandela said in his book, Long Walk to Freedom? Tell us. Nelson Mandela said that to go anywhere in this world, there is nowhere that I praise and I feel great to go visiting than Ethiopia. Ethiopia for me is more than America, France, England, everywhere Germany, else except anywhere. Ethiopia. Ethiopia. So
we are still telling people, especially African people, wake up, read your history, know your real father, honor the real names which deserve to be honored, and which deserve the first honor in this Africa. Know your history. Ethiopia, Haile Selassie is the first. Others are following according to the struggle. Until Ethiopia was sacrificed. Ethiopia was invaded second times because of Haile Selassie's struggles in the League of Nations. Ethiopia were killed, were just as genocide were unleashed in Ethiopia. Because of what? Because of the voice of Haile Selassie to disturb the colonialist of the world. So this is a very the honor of Haile Selassie, the history of Haile Selassie, the reality about him was deliberately, willingly hidden by white men because of his challenge to them, because he troubled them so much, so that to hate him, they don't want the world to know the truth. African people to know him, because when they know the truth, they will wake up. Yeah, they don't want and they African will be free. people. Yeah, they don't want African people to know him because he's more than political leader. He's also a spiritual leader. Have you heard about the news in Russia? Of course. They proved that Jesus, the one the Western people call Jesus, he was black man. He was black man. Yeah, they even have books. They prove it. Saudi Arabia, Netherlands, Italy, Russia, even recently Donald Trump, Elon Musk, they mentioned that the Bible of Ethiopia is the one which can give the real truth about Jesus Christ more than any other And if book. you read that Bible from Ethiopia, they will tell you that Jesus was black man. Was black man. Yeah. So nowadays, more history is coming out. More reality slowly. More reality about Africa is coming out nowadays because the revelation time. Yeah. So I think we cut this short and we send to we shared to this brother who posted the other post that you are commenting on. So aho duherukira ubushize bwo duse tunakomereza mu kiganiro cyacu gisanzwe Rastafari inzira y'ubuzima. Ubushize twagarukiye kuri justice, tugaza kuvuga title y'impamvu twari turi kuri justice, ikigendanye na justice kuri Rastafari, hanyuma dukomeze. Okay. Ubutumwa twari dufite muri episode ya kabiri Rastafari inzira y'ubuzima yari ndende, ntabwo twashoboye kuyirangiza. Uyu munsi turakomeza, ariko twari turi kuvuga kubyerekeye umurasta nyawe. Ni gute ushobora kumumenya? Ya umurasta mu kumureba utamuzi, ariko kukureba tu kwa ubushakashatsi bwawe mu minota 5 uri kureba uvumbure uyu ashobora kuba umurasta nyawe cyangwa nagari umurasta nyawe. Ya niyo subject wari dufite turi kuganira, na twavuze ibintu bitandukanye. Hariya twavuze ngo umurebera kuri discipline. Yes. Kinyabufura. Kinyabufura, umurasta agomba kubona umuntu ufite kinyabufura muri discipline. Kandi iyo discipline twatangiriye kuvuga mu kugaragara mu imyambarire. Imyambarire agomba kuba umuntu ambara ibintu bimuha icyubahiro, bimubashye. Ntabwo tuvuga ngo ibintu biri expensive, amafaranga menshi, bihenze, oya. Just ibintu bikubahishije, biguhesheje icyubahiro. Atari kwambara nabi, kwambara ibintu bya style zaje muri imisi, ngo madeshirire, ngo ibintu bitaguhesha agaciro. Umurasta ambara ibintu byiza bimuhesha agaciro, kuko azi ko umubiri we niwe umurage Imana yamuhaye, niyo umutungo afite yakuye ku Imana, niyo rusengero rw'Imana, niyo inzu y'Imana, agomba kuruhesha agaciro. Ya ko umurasta nyawe uramugorera kuri icyo kintu cyambere twavuze. Cya kabiri twavuze kubyerekeye kubaha umubiri. Hari abantu bafata umubiri bakawindura ikibaho cyo kukyandika ubashaka, kisiraho amatatuwaje, agahinduza amatwi, ururimi basigaye barukatamo kabiri, bagatobora ururimi, amazuru, ugasanga nyine umuntu yarahindutse ku buryo ushobora kumubona ugatinya. Umubiri w'Imana akawufumura amatwi, ibintu nk'ibyo. Iyo twavuze ko umurasta nyawe ntabwo ibyo bintu abikora. Hanyuma tukavuga kubyerekeye umusatsi wa dreadlocks. Yes. Ari uwo afite umusatsi wa dreadlocks, ariko tena aragenda akawogosha wenda ku mpande, akaba ari muri style. Uwo nguwo ntabwo ushobora kuvuga ngo
n'umurasta nyawe umunaziri w'Imana. Umurasta umunaziri w'Imana. Ko twabonye impamvu abarasta batogosha imisatsi yabo nuko barahisemo kuba abanaziri b'Imana, abantu bagomba gukorera Imana no gusakaza ubutumwa bwiza. Kandi nuko wabivuze no muri Bible, Imana yavuze ko umuntu wese uzemera kwitanga agakorera Imana, icyuma cyogosha kitagomba kumugera ku mutwe. Ari nayo mpamvu uzabona umurasta afite umusatsi we atajya wogosha. Bitandukanye na wandi uzabona umuntu afite dread ukora akabyikundira gusa, ariko wenda nta n'amakuru afite ku jambo ry'Imana, nta na ibada akora gashishikariza abantu kumenya Imana, kubahiriza amategeko y'Imana. Ndumva ari ibyo ngibyo. Umurasta nyawe ashobora kubona umunaziri w'Imana, kandi umunaziri w'Imana afite inshingano, afite akazi ko kwigisha, kubohora abantu, uharanira uriya ukuri, uharanira ukuri, kuko umwanzi w'Imana Shetani Lucifer uwe arahanira guhisha ukuri kw'Imana. Ariko ninde uzaza kurwanira Imana? Intambara y'Imana na Satani iri mu bana. Satani ifite abakozi be hano ku isi bahisha ukuri kw'Imana, ni Imana nayo ifite abantu bayo baharanira uriya ukuri kw'Imana. So bari abantu banaziri b'Imana niyo abantu bitanze guharanira ukuri kubigisha. Abarastafari niyo inshingano dufite. Ikindi nganavuze ngo muri speech, imvugo, umurasta nyawe agomba kurangwa n'imvugo nziza. Imvugo nziza. Ntago ari umuntu wo gutuka, ntago agomba kurangwa n'imvugo zikomeretsa, imvugo zitarimo ikinyabupfura. Umurasta nyawe agomba kurangwa n'imvugo nziza zubaha abandi, donc zidatesha abandi agaciro nawe ubwe ngo zimutesha agaciro. Cyane cyane rwose. Tukavuga ku byerekeye amahoro. Umurasta ni umuntu w'amahoro, umunyamahoro, utanga amahoro ku bandi. Nkuko dukunda no kubyumva mu ndamutso z'abarasta kugira ngo peace and love, icyo kintu tugishyira imbere kabisa, kubera ya amahoro ni ikintu cyiza cyane. Iyo ari amahoro harimo n'amajyambere, harimo ikintu cyiza. Umurasta mubonera mu mahoro, ntabwo ari umuntu wo gushotora abandi. Love, urukundo. Umurasta nawe umubonera mu rukundo, akunda abantu bose, afasha. Umurasta ni umunyampuhwe, arangwa n'impuhwe. Ikintu cy'impuhwe aba agifite, kubona ko hari umuntu ari kurenganywa, hari umuntu ari guteseka mu nzira itandukanye, umurasta akaba yitanga cyane cyane gufasha. Afite icyo kintu. Love of justice, gukunda ubutabera, gukunda kubona ko uburenganzira bw'umuntu urubahirizwa, umuntu abona uburenganzira bwe, ntabwo ari umuntu kurenganya abandi cyangwa kubona umuntu ari kubuzwa kubona uburenganzira bwe akabireka. Umurasta we kwanza atanga uburenganzira bw'abandi, arabutanga. Ibyo ni ibintu twabivuze kugeza episode ya 2. Niyo twagarukiye n'ubundi kuri justice, ko umurasta agomba guharanira ko abantu babona uburenganzira, atagomba kubona umuntu ari kubuzwa uburenganzira ngo aceceke cyangwa se yigendera, ahubwo agomba kurwanira ko abantu bose baba free, bakagira uburenganzira bwabo. Ibo niyo bintu ushobora kurebera umurasta kugira ngo uvumbure umurasta nyawe. Ushobora gukora itandukanyo hagati ya umuntu ufite dread gusa atari umurasta na uriya umurasta umunazi w'Imana. Kuko umureba utamuzi mu minota 5 uri gukora observation, uri kumureba ukavumbura, ushobora kurebera kuri ibyo bintu twavuze aho ngaho. Ariko ntago tugarukiye aho ngaho. Ikindi twakomezeraho kuva iyi episode ya 3 uyu munsi, ni umurasta nyawe ntabwo ushobora kumubona mu bintu by'ubusinzi. By'ubusinzi ngo anywa inzoga, arasinda, arakora ibintu bitashoboka mbere y'abantu, akitesha agaciro mbere y'abantu, kandi afite iyo misatsi ya dreadlocks. Uwo nguwo ugomba kumenya ko ntabwo ari umurasta, ntabwo ari umurasta nyawe, ntabwo ari umurasta umunaziri w'Imana. Kuko ikintu cy'ubusinzi ni ikintu gitesha agaciro umubiri w'umuntu, gitesha agaciro iyo inzu y'Imana tuvuga. Umubiri w'umuntu, umubiri w'umurasta ni inzu y'Imana, gitesha agaciro. Ntabwo ushobora kubona umurasta ni umusinzi w'inzoga n'ibindi biyobwa bwenge biriya
ya mandrax, makokeine, Yes. amatabi yasanzwe, ngo arakoresha umurasta nyawe, umunaziri w'Imana. Aho ngaho ntago navuze kubyerekeye marijuana, ganja, cannabis, hano mu Rwanda yitwa urumogi. Yego. Aho ntago nabivuze, ariko ndi kuvuga kuri bo bindi, iyo ndaza kubivuga nyuma. Ibo bintu umurasta nyawe, umunaziri w'Imana ntago akoresha. Ariko mu barasta, muri Rastafari, yes, arabarasta bakoresha cannabis, bakoresha iyo urumogi, kandi barayikoresha bakubwira ko ari ikintu bavumbuye muri cannabis, ari ikintu bavumbuye kubera ni ikintu, ni ikiremwa cy'Imana. Icyambere na mbere ni ikiremwa cy'Imana, Imana yaremye nk'uko yaremye ibindi biti, ni urubuto yazanye ku isi nk'uko yazanye izindi mbuto, kandi barakubwira ko ni ikintu kigomba kuba gifite akamaro, ni ikintu kigomba kuba gifite akamaro. Niyo mpamvu bakoresha bakubwira ko bo bagifata nka sacrament, ikintu kitagatifu kibafasha mu ibintu byinshi bitandukanye. Kandi barakubwira ko icyambere wavumbuye muri cannabis, bakubwira ngo ni ikintu gifasha umuntu kumva, kumufasha mu kibazo cya depression cyangwa stress, kuriya kumva ko hari ibintu bitari kugenda neza mu buzima, kubera wenda ubuzima burakomeye, ibibazo byawe byinshi mu buzima, umuntu atesha umutwe n'ibibazo by'ubuzima. Turabizi ko hari naho bafata n'umwanzuro wo kwiyahura, akimanuka kuri etaje agapfa, kubera tu ubuzima. Ariko abarasta bakubwira ngo iyo bakoresheje kariya kantu, bumva ko boroherewe, bumva ko ile hope, icyizere cy'ubuzima ko bagomba kwihangana, ibintu bizahinduka, ibintu bizabera neza, kwizera Imana, everything is gonna be alright. Kariya kantu barakumva, kandi bibafasha gutera imbere mu buzima, bibafasha kuva mu step imwe y'ubuzima bukomeye kugera ku indi step y'ubuzima bwiza, kuriya kwihangana. Donc mu magambo make, ku barasta banyabo, cannabis ntabwo bayikoresha nka drogue, bayifata nk'ikintu, nk'isacrament, ikintu bahawe n'Imana, kibafasha, bahawe n'Imana. Kandi nabo mu kugikoresha bagikoresha mu kinyabupfura, kandi bakaza no kugaragaza ko mu bushakashatsi bwabo ko bibafasha mu kuririzinga ama stress, no kumva batagiye kugira ya loneliness ngo bihebe, bumve bari bonyine, ku buryo bishobora gutuma umuntu yiyahura, akaba depressé, hanyuma akaba yakora ibintu bitari byiza mu buzima bwe. Numvisha ko ariyo mpamvu Rastafari, ari nayo mpamvu bamwe mu babikoresha, ariyo mpamvu babikoresheje, ntabwo bagamije kwidroga, ntabwo bagamije gukora ibindi bintu nyine bitari byiza. Nagari nka ikintu tu afata tu nka swing tu runaka, just nkuko inzoga nta kindi kintu cyabaye, just ngo ugamije gusinda. Wa murasta nyawe ukoresha kiriya kintu, ayikoresha mu cyubahiro, aracyubaha, kandi ntabwo ushobora kubona ikintu akoresha hanze abantu bose bamureba, nuko basobanura amategeko, uburyo gikoreshwa byose ukuri kubivuga. Ikindi barakubwira ko ni ikintu kikuraho ikintu cy'umujinya, kigabanya umujinya, kirangiza umujinya. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba yagukoseye, sibyo, turi abantu turarakara, yego, umuntu ashobora kuba yagukoseye ukarakara, ukapanga ni kumukorera ikintu kibi, ngo ndamukubita cyangwa ndakora revenge. Ariko barakubwira ngo ikintu wavumbuye aho hagati ukoreshe cannabis, ibitekerezo birahinduka, ya impuhwe iraza, imbabazi iraza, kuriya iriya bitekerezo bwo kubona ko ni ibintu bisanzwe, ushobora kubabarira. Ahantu hari abantu n'ubundi abantu barakosa, kiriya kintu barakubwira ngo bavumbuye ko barakibona kiraza, kandi akafata umwanzuro wo kubabarira umuntu, akabireka kandi agakomeza n'ubuzima. Icyo kintu bakivumbuye muri cannabis. So abarasta muri Rastafari si ngombwa
si ngombwa no mu mahame ya Rastafari na kirimo ko ni ngombwa ukoreshe cannabis ganja kugira ngo ube umurasta uzuze ibyangombwa byo kuba umurasta na kirimo. Donc muri elema zigomba kuranga umurasta kuba yakoresha cannabis cyangwa marijuana cyangwa urumogi ntago birimo, si ngombwa birimo kubera kwanza ari uwo ushobora kuba ashobora arayishobora wenda nawe utayishobora, yego sibyo? Ariko uyu ntago bivuga ngo ntago ushobora kuba Rastafari, ntago ushobora kwemera imyizerere ya Rastafari kandi ituruka muri Bible, mu byanditswe bitagatifu, ko ntago bihuriye ni ikintu tu abantu bavumbuye kandi bakoresha ku bushakashatsi bwabo. Nkuko no muri iki gihe n'ibihugu byinshi byatangiye guhinga cannabis, na hano mu Rwanda irahinga Musanze, ndakeka niba ntibeshye. Abantu bari kuyikoramo imiti, ifasha umusatsi, hari amavuta avamo zizara mbuto zayo zifasha umusatsi kumera neza no kurambuka, cyane cyane ku badamu. Bavuga ko ikoreshwa mu buvuzi bwo kuvura abantu barwaye n'izindi ndwara zigiye zikomeye, abantu babuze apeti, ibintu nk'ibyo ngibyo niko science igenda ibigaragaza. Bashobora kubikoraho ama recherche baza kubibona. Science irabigaragaza kabisa ko cannabis ni ikimera gikoreshwa mu gukora imiti. Imiti myinshi dukoresha muri pharmacy ikoresha iba yakozwe muri cannabis, ituruka mu bimera. N'ibihugu byinshi birayihinga, n'igihugu cyacu u Rwanda ubu kirayihinga. Niba kirayihinga nubwo itegeko rirahari, umuntu arafatwa, sibyo? No guhinga si buri muntu abantu babyumve, ni umuntu ufite document wujuje amategeko n'amabwiriza ya leta, hanyuma akabona gukora. Ntabwo ari ukuvuga ngo ujye guhinga iwawe, never. Ibyo ntabwo byemewe. Murabizi ko mu Rwanda ubu twahuje ubutaka, uretse na cannabis n'ibirayi ntabwo wemerewe gupfa kujya kubihinga. Barabanza kuba bati muri Rubavu muzahinga ibirayi, Musanze muhinge wenda ibigori, gutyo. Kubera ari itegeko ryo gufata abantu kubera bamufasha afite cannabis cyangwa rikoresha cannabis, ni kubera ni ikintu abantu bagikoresha nabi, bagifata nabi, bagikoresha nabi, ari abantu batazi bakikoresha nabi. Niyo mpamvu itegeko rirahari, ariko kubona ko na leta iragihinga ni kuvuga ngo barabizi ko arimo ibyiza byayo, sibyo? Muri ibyo byiza nabyo na bamwe mu barasta babonyemo banavuga bo mu kwemera kwabo ko ari byo kibafasha. Yego. Na baraguha barasta bakoresha baraguha ahantu muri Bibiliya byanditswe, urabisoma kuri Timotheo wa mbere 4:4, sibyo? Timotheo wa mbere 4:4, turasoma 4:4 na 5. 4 igice cya 4 umurongo wa 4 kugeza ku wa 5. Baravuga ngo cyangwa kwita ku migani y'ibinyoma. Shobora kuba ni ni 4 igice cya 4, igice cya 4 umurongo wa 4. Baravuga ngo kuko ibyo Imana yaremye byose ari byiza, ni harimo icyo gutabwa iyo cyakiriwe ishimwe, iyo cyakiranywe ishimwe. Mu wa 5 ukavuga ngo kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Buri kiremwa cy'Imana ni cyiza, na kimwe cyo gutabwa, yego, niba cyakiranywe n'ishimwe kandi kuko cyezwa ku ijambo ry'Imana no gusenga. Ko n'abarasta aho ngaho bakoresha baracyubaha kandi bakiyakira ko kwishima, ishimwe y'Imana no ko gusenga. So kuko bahawe uburenganzira n'Imana, kandi abo barasta bakoresha mu buryo bwiza, kandi ntabwo ari abantu baza gukora ibintu bibi ngo kubera yakoresheje cannabis. Aho ngaho tumaze gusobanura neza ibiranga umurasta nyawo. Ushobora kumuvumbura gute? Ko kumureba gusa ushobora kureba ku mubiri we, ukareba ku myambarire ye, ukareba ku mvugo ze, ukareba niba ari umuntu utanga amahoro, niba ari umuntu ufite urukundo muri we. Ibyo ngibyo ni bimwe mu bintu bishobora guhita bigufasha kuba wajudging ngo bati uyu umuntu umurasta, umunaziri w'Imana, cyangwa se ni umuntu usanzwe ufite dreadlocks. Kuko
ikintu dushobora kuvuga aho ngaho, abantu benshi bagira dreadlocks ariko atari abarasta nyawe, afite dreadlocks atari n'umunaziri, sibyo? Kandi kumenya umuntu bisaba kuba umaze igihe runaka nawe. Yes. Umaranye igihe runaka n'umuntu, kumwigaho, reba uko yitwara, ukavumbura uko ameze, ukamenya uyu ni umurasta nyawe cyangwa. Ariko ubu turi kuvuga ngo mu cyagiye gitoya ufite cyo kureba umuntu gusa, wende minota 5 ukashaka kuvumbura umuntu, urebera ko ibyo bintu tumaze kuvuga aho ngaho. Ikindi ushobora gukomeza muri episode ya 3 ni twavuze ngo ushobora kuba Rastafari, umurasta, ufite mizero ya Rastafari, kandi udafite na dreadlocks. Yes. Imisatsi ya dreadlocks ni imisatsi y'abanaziri b'Imana. Na mu mategeko cyangwa amahame ya Rastafari, na ihame rikubwira ngo ni ngombwa ugire dreadlocks. Mu mahame ya Rastafari, ya movement Rastafari, na ihame na rimwe rivuga ngo ni ngombwa kuba ufite umusatsi wa dreadlocks. Icyo ntakirimo. Yes. Ukoresha cannabis, marijuana, ganja, icyo ntakirimo mu mahame. Niyo mpamvu na uyu muntu kubwira first rasta, rasta wa mbere utangije movement Rastafari muri Jamaica, Leonard Howell, ubonye foto ye, na dread afite, na dread afite, ariko rasta yose iramwemera ko niyo first rasta, niyo murasta wa mbere. Aho ngaho hari ikintu abantu bagomba gusobanukirwa cyane kuri byerekeye Rastafari na dreadlocks, n'umusatsi wa dreadlocks. Hari umuntu ashobora kuba afite umusatsi wa dreadlocks nk'umunaziri w'Imana, azi itegeko ry'ubunaziri yavuzwe yari kuri igitabo cya Kubara igice cya 6 umurongo wa 1 kugeza wa 5, ukarisoma neza. Umuntu ushaka gukora umuhigo wo gukorera Imana, agomba gukora isezerano ry'abanazareti, ry'abanaziri, icyuma cyogosha n'ikagere ku mutwe we, areke umusatsi we wihirimbire, aza umukozi w'Imana, nkuko wa Samsoni, wa Samueli, wa Yesu Kristo, benshi bari bameze. Ashobora kugira umusatsi wa dreadlocks nk'umunaziri w'Imana. Utari n'umurasta, utazi n'ubyabarasta, afite yindi imyizerere, ashobora kuba n'umukatolike, ashobora kuba n'umuyisilamu, ashobora kuba afite yindi imyizerere, ariko azi icyo kintu kira existinga muri ibyanditse bitagatifu, munaziri w'Imana, atari n'umurasta. Ari umuntu ashobora kuba n'umurasta adafite na dreadlocks, kubera ni imyizerere, kubera Rastafari ni kwemera ihame rya mbere. Ure wemera ihame rya mbere, izina la Rastafari, izina rya Haile Selassie, umwami wanyu wa Ethiopia, wemera divinity ye, wemera ubutagatifu we, ukakira izina rye, ukitirirwa mu izina rye Rastafari, aho ngaho niwe witwa Rasta. Kwemera ubutagatifu bwe, ukaba uri tayari no kubwiriza ku muntu wari wese. Donc wenda kugira ngo abantu babyumve, nkuko wenda kugira ngo umuntu tuvuga ko yabaye Muslim, nuko yemera ko nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri uretse Imana imwe rukumbi, akanemera ko Mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari we ntumwa ya nyuma, mu ntumwa z'Imana yohereje hano ku isi. Niyo ngo icyo gihe uwo muntu biba bihagije kaba umusilamu. Nanone n'abakristo nubwo bafite amadini, abadive, abakatolike, wenda bo ntago mbizi neza cyane, ariko nabo bavuga ko kugira ngo ubu uri umukristo nuko wemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ukanemera ko ngo yagupfiriye ku musaraba kubera ngo ibyaha byawe, kugira ngo nawe uzabwe ubugingo buhoraho. Noneho tunabonye ko muri Rastafari kugira ngo ube umurasta wa nyawe nuko ugomba kwemera divinity ya Haile Selassie Rastafari, umwami wanyu mu Ethiopia, kwamba uwe niwe Yesu Kristo wagarutse bwa kabiri. Iyo divinity, ubutagatifu we, ni kwemera kwamba uwe niwe Yesu Kristo wagarutse bwa kabiri, nkuko byavuzwe mu byanditse bitagatifu muri Bible. Niwe Yesu Kristo wagarutse bwa kabiri nk'umwami w'abami, umutware w'abatware, intare y'umuryango wa Yuda. Niwe umuntu yahiswe mu n'Imana, agaregaze Imana mu mubiri. Niwe umuntu Imana yahisemo gushira umuka wayo muri we, kwemera yo divinity. Aho ngaho uri Rasta, nubwo udafite dreadlocks, uri Rasta.
kuko ngo twabonye no mu rasta wa mbere pioneer nta dreadlocks yari afite. Sasa ari umurasta kandi tena umunaziri w'Imana. Umurasta kandi umunaziri w'Imana. Uwo nguwo arahari, barahari, turahari, kandi niriye isano cyangwa ni ese ni ngombwa kuba umurasta kandi ufite kandi uri umunaziri w'Imana, uri umunaziri wakoze isezerano ry'ubunaziri, kandi uri umurasta. Au connection iri hehe hagati ya kuba umunaziri w'Imana kandi uri umurasta? Aho ngaho turavuga ngo iyo bintu birafashanya. Ni ibintu bifashanya kuba umunaziri w'Imana kandi uri rasta, au kuba umurasta waciye izina kandi uri umunaziri w'Imana. Iyo bintu birafashanya kuko byose bituruka mu byanditse bitagatifu. Kandi ubunaziri nicyo kintu cyatangiye mbere ya Rastafari. Rastafari ni izina ryaje ku isi tariki 2 ukwezi kwa 11 umwaka wa 1930. Niyo Rastafari yatangiye, kandi niyo Haile Selassie yamenyekanye ku isi nk'umwami w'abami, na hilo izina Rastafari rikabatizwa movement na umunyamuryango wa movement nawe akaba Rastafari. Kuzuza iki? Kuzuza icyanditswe muri Bibiliya ibyahishuwe 2:17 ko izina rizaza, kandi bariya bose bari bamutegereje nkuko bari bubahiriza ijambo ry'Imana bazakira iro izina, bazitwa mu izina ryayo. Twavumbuye ko ni Rastafari. So ubunaziri bwaje mbere, ariko abo banaziri bari abaki? Bari abantu bameze gute? Bari abantu bahisemo gukorera Imana, kubaha Imana. Kandi gukorera Imana ni gukora iki? Gukora ya nshingano yo kubwiriza ukuri kw'Imana, kumenyekanisha ukuri kw'Imana, kwitanga kuwa umusirikari w'Imana, urwanya ya nambara na babasirikari wa Satani. Bari hano ku isi, abakozi wa Satani n'abakozi b'Imana. Turabona basigaye bideklara, akavuga ati ngiye natanze ubuzima bwanjye kwa Satani. Kandi ariyo na identity, ikintu kigaragaza ko uyu ni umukozi we. N'abari bakozi b'Imana nabo bafite identity, kandi iyi niyo identity y'abakozi. Abakozi ba Satani barahari, bafite ibimenyetso bakora, of course, bafite inzu basengeramo zirahari, nubwo ejo bundi zimwe zahiye muri Los Angeles. Of course. Nkuko ubona ko abasirikari mu ntambara uru ruhande n'uruhande babatandukanye. Uyu afite badge y'igihugu arwanira, n'uyu afite badge y'igihugu arwanira. Na teni ntabwo ziba zisa. Na teni. Na muri iyi ntambara ya Magidian, intambara ya intsinzi ya byiza gutsinda ikibi, abasirikari nabo bafite ibo bibaranga mu mugaragaro. Abakozi b'Imana ikintu cyo kibaranga. Iyo niyo identity, niyo ile badge ya identity y'abakozi b'Imana bari muri ile ntambara. Because biranditse muri Bible. Hanyuma n'abakozi ba Satani nabo bafite byabo. So umunaziri w'Imana ni wa muntu yari yakurikiraga cyane ibyanditswe by'Imana, byanditswe bitagatifu by'Imana, ko Imana izaza izane izina, kandi iro izina wa mbere agomba kuryakira ni wa mukozi w'Imana, wa musirikare w'Imana. Niyo urasanga ko umunaziri agomba kuba rasta, kuko umunaziri agomba kuba rasta, kuko umunaziri akorera nde? Akorera Imana. Uyu Rastafari Haile Selassie ninde? Ni Imana, kuko niwo umwami wahiswemo n'Imana, agaragaza Imana mu mubiri, niwo uzana izina rishya ry'Imana, niwo twari dutegereje. Abanaziri bose uwo niwo wari wategereje, Haile Selassie umwami wa nyuma wa Ethiopia. Ko urabona ko Rastafari wanyawe kabisa agomba kuba umunaziri w'Imana. N'umunaziri w'Imana wanyawe rwose agomba kuba Rastafari. Bigomba kuzuzanya. Kandi kuzuzanya. Kandi bifasha iki? Uyu murasta udafite dreadlocks n'uyu murasta ufite dreadlocks batandukanye hehe?
urabona umurasta ufite dreadlocks afite commitment kuri kwitanga ku 100% ko uwe ni umukozi w'Imana, ni uriya musirikare w'Imana uri tayari kugaragara, uri tayari no kubea sacrifice yari yose. Kubea sacrifice ari tayari kuba yapfira nyine icyo kintu yemera, yapfira icyo kintu. Kuko uri udafite dreadlocks ari igihe washobora kuvuga ngo turica abarasta bose afite dreadlocks, akisha cyangwa akigendera akavuga ati njyewe nagariwe. Sibyo? Kuriya kubea sacrifice, kuriya gupfirira nini iliya imyizerere, uwo nguwo hari igihe ashobora guhinduka ngo nagariwe. Sibyo? Akisha. Ariko uriya ufite dreadlocks, uriya ni umuntu yitanze, ari tayari no kuba yapfa kubera ibyo yemera, kubera uwo murimo arimo. Kure yo gupfa no ku isi ari sacrifice nyinshi tubea. Ushobora kujya gusaba akazi, ukeneye akazi, akubwira cyambere ukureho imisatsi. Ushaka kwiga, akubwira cyambere ntago bishoboka. Muri iki kigo ntago ukabura uburenganzira bwawe bwibanze kubera icyo kintu, kandi ukemera ukabura byose, ukagenda mu buzima buhoro ukakomeza n'ubu buzima kubera bya isezerano ry'Imana wemeye kurikora. Ariko wa wundi ashobora kuba afite uwo burasta wo kuyihisha gutyo, uwe akabona ibyo byose akabibona, kandi kuriya kubibona ntago bizatuma aba umuntu uri nyawe, uri murasta nyawe, kubera ntago wahura na ziriya challenge, ntago wahura nazo, kubera ziriya challenge nizo zigukomereza, zigukomeza kuba umuntu. Ukaba wari wiringiye kujya gusaba akazi ahantu, ukavuga ati ubuzima bwanjye bugiye kugenda neza, mbonye akazi, bakakwangira kubera dreadlocks, ukavuga ati kakazi ndakabuze, ariko n'ubundi ugakomeza ukubona ubayeho neza, ukakuma nyine kugira bya byiringiro, ukavuga ati naho ntabona kakazi, n'ubundi Imana iraprovidinga n'ahandi nkomeze kubaho. Ikindi navuga nuko urabona muri Bible hariya kubyerekeye umunaziri w'Imana ufite umusatsi w'ubunaziri, biravuga ngo agomba kuba separated, kutengwa, gutandukanywa. Sibyo? Agomba gutandukanywa n'isi n'ibindi byinshi, agomba kwitandukanyisha. Niyo mpamvu yaduhaye iyi misatsi, kuko iyi misatsi iragutandukanya. Ari abantu bashobora kuba ni ka group k'abantu bakora wenda ibintu bibi, wenda baza gutera ahantu ibintu bibi, ukaba uri mu kigrupu cyawe kandi ufite imisatsi, bakakubwira oya, ugomba kogosha kugira ngo batazatumenya, tugomba gusa n'abantu bose uko bameze hano hanze, kugira ngo badashobora kutumenya vuba, ntibizorohe kuba twamenyekana. Kuko iyo umeze kuriya bashobora kuvuga hari umuntu runaka yarameze gutya, akavuga ngo hari umurasta twabonye mu bari abantu. Sibyo? Bakajya bagafata abo murasta nawe ukavuga babandi. Sibyo? Ikintu cya mbere barakubwira ngo tugomba kuba dusa na environment kugira ngo dushobore gukora ibintu byacu. So bari abantu bagomba gutenga, bagomba guseparatinga n'igikundi cyawe, kandi kuri guseparatinga ni ikintu cyiza, birakurokora, ni ikintu cyiza, kirakurinda nini bya bigeragezo byinshi, birakurinda. Kubera abantu bakora ibintu bibi baba bashaka kwihisha muri ya society, kandi kwihisha ni gusa nabo. Bajya kogosha nawe ukogosha, wambara costume nawe ukambara costume, bakora gutya ukamera kuriya. So kuba umuntu ufite umusatsi wa dreadlocks, umusatsi ugaragaza ko ni umusatsi umaze imyaka myinshi, ikintu cya mbere kigaragaza ko uwo muntu ni innocent muri life. Kuko umunyabyaha ntabwo ashobora kugura umusatsi muremure gutya, kuko iyo ugiye muri prison ikintu cya mbere ni kukogosha. Iyo ugiye muri Central Police, just police post, ikintu cya mbere hariya barakogosha. Ko ni ukuvuga ngo iyo ubone umurasta ufite dreadlocks ndende, wenda ndende, izo zigaragaza ko uyu muntu aritwararika neza mu buzima. Ni ukuvuga ngo uyu muntu
ntabwo umuntu wo kujyanwa cyane muri police stations, ntabwo ari umuntu wo kujya muri prisons, kubera ntabwo ushobora kugira umusatsi imyaka 20, 30 kandi n'umuntu ujyanwa muri prison cyane akenshi ntabwo bishoboka. Kandi urizo ugifungo bahita bakogosha. Ibo bigaragaza ko ni umuntu witanze gukorera Imana, kwitandukanyisha n'ibibi. Abarasta n'abantu bari innocent akenshi. So aho ngaho ni kugaragaza, twashatse cyane kugaragaza umurasta, umunaziri w'Imana bifasha iki, bifitiye akahe kamaro kuba umurasta kandi umunaziri w'Imana. Kuko kuba umunaziri biragutandukanyisha n'ibintu byinshi cyane. Urabona ko njyewe sinshobora gukora ikintu nk'iki hagati y'abantu, kuko uramenyekana vuba, ndanatukisha na rya zina. Kandi uramenyekana vuba cyane. Niba ari umurasta yatambutse hano, abantu bose baravuga sinzi izina rye, ariko umurasta yatambutse hano. Ko umuntu aritwararika kubera azi ko aragaragara cyane, azwi cyane, iyo ukoze ikintu kibi umenyekana vuba, byoroshye kuba bagutahura. So wa musatsi uragufasha wowe kwirinda kugutandukanya, kwirinda kwinjira mu bintu bibi, kuko ntabwo ushobora kuyisha, uramenyekana vuba, urafatwa vuba. Uwo ni advantage yo kuba umurasta kandi ufite dreadlocks. Ariko uri umurasta udasifite, niyo urashobora kubona ko we ari free gukora icyo ari cyo cyose, ari free gukora icyo ari cyo cyose, asa n'abandi, nta kintu kimutandukanya n'abandi. Asa n'abandi. So ndakeka muri iyi episode ya 3 twagerageje neza gusobanurira abantu, gusobanukirwa umurasta nyawe abameze gute, kubera iki umurasta afite dreadlocks, Rastafari na dreadlocks bihuririye he, umurasta ashobora kuba umurasta udafite dreadlocks, yego birashoboka. Ndakeka twafashije abantu neza cyane muri episode ya 3, kandi turakomeza. Rastafari iracyafite ibintu byinshi cyane byo gufasha abanyarwanda, abanyafrika n'isi yose muri rusange kumenya ukuri, kuko Rastafari iharanira most especially abantu mugomba kwiga kuri Rastafari na abanyafrika tugomba kwiga kuri Rastafari, kuko hari ahantu henshi huriye n'uruhu rwacu n'umugabane wacu n'ukwemera kwacu cyane. So reka tube dusoje aha ngaha, ntiturambirane cyane, hanyuma abantu muze kwenjoy iki kiganiro. Ibyo mudasobanukiwe muze kubishyira muri comment. Next Sunday tuzabiheraho, hanyuma tubone mukomeze mwenjoy iki kiganiro. It was Sundown Show. Be blessed. Reka dusoreze aha ngaha. Ja Rastafari Selassie I the first.